amasengesho mbabwire ko ari ikintu gikomeye rw'urufunguro rwa passe partout ruza kugurura imyango yose ishinze ibinaniranye ibishi nacumisa amaso muri bibiliya irambwira mbona harimo ikigega harimo ikigega cy'imbaraga mu gusenga sifuni mu What?
boy na vugira ubiki kamwe ko pet ngalo ukati tratasu ndo mboza mumureva kuti muri kumusa ngonguyu mwana wanje kuda ungabeshi ase mumuka ukomeri bana mwana muri mwa Yesu Kristo mukishone mapye mugoro uko musa mukusa rwanda tu
wakamisizi na magu na magu yetu ya tewa